asize wemeye gukamisha uruduhaye umwaka nyamibwa we amatage n'irungu makuzu utateshwa nk'abakubya gukundwa n'indahemuka basaza ba so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, we'll have it all you. You look so beautiful in white. From now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yiteguye ko umukwera usanganira ndetse negeritere uragusanganira ku marembo bashinzwe protokole babafashe akomeze imbere asanganira mugeni. Ndabona mukwe akaba ashyikirijwe mugeni we, badushyiriramo ya njyana nziza. Kandi bakitegura ubukwe bw'abageni bacu, turabasaba kwegera imbere bagasusurutsa abageni mu buryo bw'indirimbo.
abaririmbyi barakoze cyane Imana ibahe umugisha ubwo gusingiza Imana cyane uburyo bwiza bwo guhimbaza Imana tisha gahunda kuko ubukwe kugira wabukeneye igihe gihagije reka twinjire rero mu muhango nyirizina reka dutumire umushumba w'itorero aze atuyoborere uyu muhango anadusezeranyiriza ibaho umugisha kandi uwiteka Imana akomeze abagirire neza twihuta dusoma ijambo urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ni igice cya gatanu n'umurongo wa 22 ndaza gusimbuka some na 25 hari ijambo rivuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu 25 turasoma nanone ijambo ry'Imana riboneka mu Migani 14 n'umurongo wa 1 hari ijambo rivuga ngo umugore w'umutima wese yubaka urugo ariko umupfu we ubwe arawusenya uwiteka Imana adufashe turasoreza mu Migani 12 n'umurongo wa 4 hari ijambo rivuga ngo umugore w'ingeso nziza abera umugabo we ikamba ariko ukoze isoni ni nk'ikibumbu kiri mu magufwa ye uwiteka Imana adufashe haleluya inshingano zawe nyiramana ni ukuganduka haleluya ni ukuganduka nubwo muri ino minsi hariho icyo twita uburinganire ariko ngewe byita ubwuzuzanye kubera ko nta rutugu rukuraho rusumba iki ijosi haleluya utegetswe kuba ntabwo aburahamu yahamagaraga Sara yamuhamagara ngo Sara kwitaho mukara ariko ab'iki gihe uramuhamagara yaba ari kwitwa Janine abe yeee abantu b'iki gihe usibye no kuba abantu barakijijwe ariko usanga n'abantu b'ino minsi barataye umuco kuba haleluya kuganduka nicyo Bibiliya itegeka mu izina rya Yesu haleluya ariyo mpamvu Bibiliya itegeka abagore kubaha abagabo gukunda abagore babo haleluya gasore uko mukunze mukiri batoya aba ari nako muzanasazana ukimukunze niriwe rwa rukundo rw'iki gihe ngo rushirana n'agahararo abantu bo muri ino minsi ntabwo bagifite umuntu nta rukundo bikiba guhanga abantu bo muri ino minsi basigaye bakunda ibintu bagakunda isura ariko isura iyo igize ikibazo cyangwa se nta bitunga igashira usanga ari ikibazo ariko noneho abagabo mwararezwe nzi neza ko mufite urukundo kandi mwakundanye mukabyemeranya mwembi ari ukunda Imana yanabashyizemo ari urwanyu bwite duhereze Imana yacu icyubahiro uwiteka Imana abagirire neza ariyo mpamvu saba kugira ngo urugo rwanyu ruzarangwe n'urukundo kuzuzanya kubahana kandi babona akagira ugira urwiko akiri undi ugasanga hari agahenewa warangije kwa shakazi kagashyirayo umugabo atakazi cyangwa umugore atakazi ugasanga umwe afite kote aho ndatazi icyo musajya mukora cyose mujye guhuza kugira ngo urugo rwanyu rugire iterambere mu izina rya Yesu haleluya ikindi Bibiliya itubwira ngo umugore w'umutima yubaka urugo ariko umupfu we agira gute ararusenya nyiramana ube umugore w'umutima nk'uwo mupfu umupfu ni wawe niwe wumva amagambo yakumva amagambo urugo rukamugize gute rurahiye bw'iki gihe rero ingo nyinshi zisenywe n'amagambo
mwirinde ikintu cyitwa amagambo kandi mu mugenzwa n'amagambo akaba yateganya iteka kaza musanze ngo ntakagere mu rugo rwanyu nanjye mpagaze nk'umushumba umushyitsi w'umuvumo ndamwirukana mu rugo rwanyu mu izina rya Yesu ahubwo hajya abashyitsi b'iki umugisha aleluya uwiteka imana akomeze abagirire neza kandi uwiteka imana akomeze abashoze muri uru rugendo kandi muri iri shuri nanone mwinjiyemo mwije mu kubaka urugo urugo kubakana ishuri ritarangira ariko muzihanganirane kuko kwihangana bitera kugera gute bitera kunesha kandi mwirinde mu kanya mugiye kubirahirira kandi uwiteka imana azabashyigikire naho kubana n'umugore w'umupfapfa cyangwa n'umugore w'umwaga mu nzu ngo umeze gutyo ngo ni nk'ikimungu kimunga iki amagufwa mu yandi magambo y'iki gihe ni nka kanseri ya hehe bivuga ngo nubwo bibiri yaravuze byose byararangiye byarakozwe dukomere imana yacu amashyi rero kuba muduhaye uburenganzira bwo kugira ngo dusezeranye abageni bacu nagira ngo bambuke batambuke na marene na pari muzima agasabye nyirabana bakaba bambaye nyirabwiza rero nabanze arebe ko ari we bitamera nka cyanjye cya Yakobo wagiye gutendera Rasheli imyaka irindwi ajya akora akanamuzaniye Leya natwikurura umugeni abanza atubwire ko ari we agiye gusezerana nawe Imana yacu amashyi urakoze nakubaza wowe gasore ko wemera ko uyu nyiramana akubera umugore ushyigikiwe n'itorero banza ubutumwe niba ubyemera komera Imana yacu amashyi uraza kubihamisha mu kanya indahiro ntabwo ugatwara nk'uburenganzira muzabana nk'uko ijambo ry'imana ribitegeka dore ko muri ino minsi hariho abo usigaye numva ngo ntibashunga mabi ntabwo uzaba wandikanya n'abandi bagore komera imana yacu amashyi ahangaha niko bimeze kuko nkunda kukibaza ko ikintu gisenya ingo nyinshi mu busambanyi ni ukuba ntuzaba wandikanye n'abandi kuko iyo dusenga ntubandikanye n'abandi uzajya ubwoba n'umuvumo kubera ko niko bisigaye bimeze imana yo mu ijuru izagere gute izabimufashemo mu izina rya Yesu ndakubaza nawe nyirabana ko wemera ko uyu musore akubera umugabo ushyigikiwe n'itorero arabyemeye dukomere imana yacu amashyi uzamubaha nk'uko ijambo ry'imana ntibidutegeka ntabwo uzamuhangikanya n'abandi bagabo aravuze ngo biragatsindwa ntabwo nzamuhangikanya n'abandi bagabo komera imana yacu amashyi imana mu ijuru imugirire neza nagira ngo rero gasore ibyo amaze kwiyemerera imbere y'imiryango n'imbere y'itorero abihamishe indahiro azabuye ikiganza abirahira yewe gasore kanyemwa nyine ko uyu ambere umufasha inde ego nshingiye ku itorero tuzabana mu byiza no mu bibi tubyaye cyangwa tutabyaye dukize cyangwa dukennye nzamwubaha nzamukunda mu kuyakure ukire bugufi nk'uko ijambo ry'imana ribizitegeka narwara
Uri mana mana wa mana
God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. Yeah, I'm not. Don't sleep, wake up. Call out your money. Call out your money. Creep, wake up. Yeah. Call out your money. Call out your money. Wake up. Get up, go get the moolah. Supposed to dey jai jai. Kilo come become person matter. Person with a man. But when I land softly on the sofa floor. Sofa so good. Koni bajo. Let me see you. Oh lo lo lo. Let me see you. Oh lo lo lo. Bukawa. Let me bukawa. Let me see you de buka. Oh lo lo lo. Let me see you. Oh lo lo lo. Quite as a matter of course, I'm going to say, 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 I'm going
babunji abashinzwe bakugezeho ubuzima bakugereshe urakoze cyane ibyo iwanyu mwatumenyereje ntabwo turahabwa iyo bari guture kuzimanirwa bishoboka kandi urugo rwanyu urakungahaye kudinda abantu n'ibindi kongera amazima reba nawe igihe twayiterekeye hashize igihe kirekire yari yitaze rwose mutubwira ko
urukundo mudukunda rutangajutse kandi ko aho urambwirwa mikare gusubirayo n'ubundi murifuza urukundo twabakunze urukundo mwadukunze yuko rudacika ahubwo rukomeze tubwira rero ko amarembo yo mu basinga ahora yugururiwe abaha tubwe ko nta mpamvu nini yatuma mutugururiwe murazinduka mwabasendataze nanone muragaruka mu tubiri inzoga inzoga nanone yari ifite ijambo ry'urukundo mutubwira ko mwarambanyije umuryango wacu ugasanga ari umuryango mwiza ari umuryango wabyarira abageni bagatuma abahanda bahagaze bavuka umuryango ukaguka nanone mu tubiri inzoga itebutsa musaba agahinda k'umubiri mwakoreye kugira abaha umugeni basabye kandi bakoye ari iki gikundiro tugende rero ibyifuzo byanyu ku tariki mwasabye y'uyu munsi 26 kamena usanga n'ubundi tugomba kwambara tukaberwa tukitegura abasore bakajya mu mujishi abagabo b'imbere ababyeyi bameze n'amajigija ndetse n'abasaza bagifite imbaraga tukabahekera umubiri mwadusabye inshuti rero kandi muvandimwe nta kindi cyatuzimbuye twaje tubahekeye umwari mwiza nyiramana umukobwa wanjye reka nongere gushimire izina ry'umuryango gushimire agaciro gushimire ibyiza byagukomotseho gushimire mu bwitonzi no kurinda ubwami bwawe uyu munsi natwe tukaba twishimye tukwifurije rero urugo rwiza tuzabyara abahungu n'abakobwa gasore yo kwicara iruhande mwatangiranye umushinga w'urukundo n'ikiribanga mugafata umwanya wo kubigeza ku babyeyi bikaba byatumye abasinga n'abana duhamya igitaramo uyu munsi twishimiye ibirori byanyu tubifurije urukundo rutagajuka imana yawe niko zigakomera izabubagire kandi muzabe amahoro masa kugira umuryango rero dusanzwe duhanyuma n'abageni ntabwo ubwiyeyo uwa mbere hari benshi batubahirije uzatubere rero ambasaderisi mwiza uzatubere agaciro ubwiye uzarinde abantu kwicuza impamvu baje iwacu aho uzababere umunezero kugira ngo ibyishimo dufite uyu munsi bizakomeze by'iteka ryose gasubire nawe uri umukwe uzakomeze uri umukwe mwiza kugira ngo abasinga batazinjiza impamvu twahekeye abahanga uyu munsi wanoze aturange imiryango yombi umwari mwiza tuzaza mu rugo rwawe tuje kureba kandi ababyeyi bagasubira ngo tubikurize urwo rw'amatungo rero turabifurije kandi muzatunge mu kuruganda ikindi tubifurije ibyiza byose bitangwa n'imana kandi tubifurije umukazana mwiza ukaba yegeye kugira ngo azababere amaboko mazima azababere imbuto yungura abaha kugira ngo urukundo rwacu namwe ruzakomeze kuba nta mabwiriza murakoze cyane murakoze cyane abandi bari bakumva abagenzi dusanzwe abahanzi babo mu kuri ntihagisa no gusangirana n'abantu b'inyangamugayo igihe bazaza gufatira ubuntu iwanyu tugasaba tugapfa tugatebutsa nta na rimwe tugeze gutekereza ibihe byose uko tuba dusanga nta muntu ugeze rwose kutugoga akaba ariyo mpamvu n'uyu munsi tubashimira bikomeye nibyo koko umunsi twahaye n'uyu nguyu
n'ejo munsi n'ejo isaha hari gahunda nimwe twasabye ukagenda ni uriya muntu yageze maboko y'umukunzi we hari inama ubagiriye z'ingenzi niba bana mwabyumvise amagambo akomeye cyane nanjye ngira ngo nshimangire ubundi abahari basinga turasanga ntabwo nzi igihe twatangiye gushyikirana ariko ni kera cyane umuramire wa kera yaravuze ngo cyakagire ukomokaho kiba mu bana ibyo biba hose asinga n'abasinga impamvu bakidushyigira uyu munsi ni uko nta murage nk'uwo nguwo wigeze uboneka iwabo ntabwo dushyingirana bikaba byiza mu yandi magambo baravuga ngo turahirana si ibyo cyo turahirana turahirana rwose byara umugore ndagira ariko bumve neza yuko uwo mubano mwiza w'aha n'abasinga ntibukabe intandaro yo kuba izina ry'abaha inshuti zabo abarumuna bawe twese umwari mwiza nababaha twamwagiriye iwacu ariko ntabwo byakunda ko twese tuzaho wamuduhoberera mu izina ry'umuryango tukamwakira iwacu natwe wamutumye tukabikomera amashyi tukamwakira menshi twese ari muntu hanyuma ugakomeza ukamudahira ikaze ukamwakiriza kuri uwo mutoro cyane ko hanyuma natwe twongere tubikomere amashyi hanyuma aragusaba kugira ngo nawe tubabarisobanure bakoze cyane dufatanye nawe kumushimira tuze hanyuma n'abamushyiriho wanjye ufite wa mutima atwemereye yihuse cyane yesu n'ubuze ibiganza dufatanye nyagasore gukomeza kumwandira iwacu hanyuma nyamara y'ubuzima nawe akamira ako gatsima ntabwo yakanga nawe akamira ako gatsima ukomeze umwana we uzimanire ubwo buryo bwiza hari na marene we ntacyo basaba ibya nyimana n'abisubije mu izina rya yesu abakozi cyane hanyuma reka basabe hanyuma kasagaza kubasaba umuntu wigira imbere na twari na marene bababe hafi impano y'uko twakwise igitaramo cyiza ni ubutumwa bakoze ubye bwiza turagushimiye hagati y'imiryango yombi hanyuma barakoze cyane ubye bwiza umukazana gushimiye hagati y'imiryango yombi tubuze ibiganza dufatanye nawe baragushimira umubyeyi barakoze cyane muze abaraba hirya muze Oh, yeah.
mutima warabashimiye cyane. Ma femme, je suis à toi, je te donne tout ce que je... Bonne, c'est bon, bien, bravo, tu es monté, je suis en train de se faire, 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 je suis en train de Wakusichana kwa kiri hani mwalimu. Kwa wakasana. Ego.
magazaga magaze umwanya wa murumuna wanjye yitwa Maru abana na Nyamana yambwiye ngo amuhaye inka ngo ashyigikire urugo rwabo kandi iyo nka akaba anayishyuye none ahangaha murakoze cyane Maru aragagira inka aragatumira inka mubaze hanyuma bari ababyeyi bo ntarambura muri ababyeyi beza bakeba n'abagasore aba bana ibirori byose byabatweretse bageze muri mirongo itandatu ibirori nari nanjye mfite imyaka y'ikobwa ndayimuha urakuze urakagira inka uragatumira inka mubaze yego mpawe kandi papa we ni umurambo wacu twishimiye kuko bwe cyane tumuzaniye impano nagera mu rugo azajya afungure arebe icyo twamutumye kandi ndabakoze cyane murakoze reka rihiri hanyuma nawe baraza bakuye imbaga bamwe hirya abandi hino nawe tuzi neza mikorofone murakoze ba nyirasenge gaso ngo baragukunda ngo baraguteguriye impano yego hanyuma baramukazi be nabo baza gukurikiraho yego murakoze cyane murakoze cyane murakoze ababyeyi munsi banyu imigisha n'iy'ababyeyi banyu mwaberetse bagenda ibyo bifurije ku izina rya Yesu hanyuma mukomeze mwicare muganire kugira ngo mubyeyi mwiza ngo turi gutanga reka nongere gushimire rero dushimire ibyiza byinshi tunashimira n'imana cyane yaduhaye ibirori byiza by'abana bacu abana baduteye imbabazi abana bateye indirimbo turanezereza abana bacu rero bahawe impano n'impanuro bahabwa inka kandi n'ibigikomeje ibirori byose rero byabereye aha mu ruganiriro byatuguye neza ku mutima turanezerewe kandi imana yabicyoje muvandimwe kandi inshuti nagira ngo usabe ituza rwose urakoze cyane naje kubwira ko ndi intumwa y'umubyeyi wanjye Kanyamugenga ndetse n'umuryango mugari wa Swinga n'inshuti zabo nabaye intore mu ntore z'umuryango nzamuhembeye umugeni ariko nagira ngo unyemerere nzindukuruke imfura ntizinduka ikazinduka kandi izindukurutse neza irashimirwa kandi ndakifuza cyane kugira ngo nibajya gutoranya kenshi intore zijye mubaha njye mba ibanduza ku bantu ntabwo nabigeraho rero uyu mwanya ndimo ntazindukurutse ngo njye gusoza ubutumwa ikirimbo dufitemo ikirambi njye kubisangiza n'ababyeyi banjye unyemerere umubyeyi mwiza kandi inshuti yanjye zidukuruke njye gushima umuryango w'abaha njye kubavuga ibigwi mbabwire ibintu twagize kugira ngo ibyishimo dufite nabo bibateze umutima maze ikindi njye kujya inama n'umuryango n'ubundi tugaruke mu kwereka aho konti y'abana natwe dushinga umuganda ku rugo rw'abana kugira ngo bukomeze urakoze bakabyara urakoze bane bw'icyuma ibyo koko ni ngombwa ko usoza ubutumwa nanjye iyo nagize abo ntekera njya mbikenera cyane gusa icyo ndi bugusabe ni uko abanyantege nke dufite abana batashoboye kugeza ijoro n'abasaza batakibona neza wadusigire tubacumbikire weho ndabuzi ko ugifite imbaraga n'abandi bajya kanyakanya kugenda gusoza ubuzima ariko mbere yo kugenda cyuma ndagira ngo iwanyu uterere imisozi reka nsabe abitambe bigira ngo hake kugira ngo nguhe intashyo kandi nguhe n'akaruzogero urakoze kugira ngo kugera muri wa musozi
kaza kugwa agwa kuri stade ariko imyaka ufite izi ko ugeze ku myaka y'icyaka ntabwo na muri stade ntiyo wari nyikiraza ntabwo bishoboka ubego ba mama ariko icyaka cyo tugushimiye kuba banakoreye umunsi wa none kuko twakomeje kubisengerana n'ubu turabisengeye ngo basohokere kuri wowe tukeretse abashyitsi bacu bagiye gutaha tujyane nabo ariko natwe basigarane natwe bityo nitwumvikana uko twashyitse mu miryango yacu amahoro turashima izina ryawe uyu munsi twakomeje kugushimira turagushimiye kandi nakirenze kugushimira wakoze ku bw'uyu munsi ayo mahoro yawe rero komeza abane n'imiryango yombi niko nsenze mu izina rya Yesu amen. Yeah.
ya saa sita Soko gorera byere ya saa sita Nawe ya moge tonde ye teroro garagara de mwifurizwa kugira amata ku ruhembe mwifurizwa kubyara hungu na kobwa ikindi impanuro zakenewe umugabo afite inshingano runaka umugore akagira inshingano runaka ariko abafatanije burya kubagera kuri byinshi utu duhagaze aha ngaha turatanga impanuro ku mpande zombi uyu munsi buri wese yari afite sitati ivuga ko ari ingaragu nangwa se atubatse ariko ku mpande zombi ubu sitati yanyu yahindutse ubu wowe mudamu ufite uburenganzira ku by'umugabo umugabo afite uburenganzira ku by'umugore ikindi mudamu agomba kubaha umugabo umugabo akubaha umugore kandi ibintu byose mwakora ibyo mwahura nabyo byose icyizere ni icya mbere muri byose mwaba mukora hatabemo icyizere burya nta na kimwe mwageraho igihe haba harimo icyizere ejo n'ejo bundi mwagira ibyo mugeraho igihe ntacyo ni ko kwa gusenya harimo amazimwe harimo ibiki umugabo cyangwa se umugore icyizere ni cyo cya mbere umugore ntabura aho ngaho ugomba gushiriza ibiryo by'umugabo ntabura umugaburira ibikonje ukamenya ibyo akunda ukamenya ibyo yanga ibyo akunda ukabimuhata ibyo yanga ukabimurinda umugabo nawe ugomba gusuzuma ibyo umugore akunda ibyo akunda akabikurikirana ibyo yanga akabimurinda ntarambanije inama zirakenewe nakubaka kutagira inama turi ababyeyi kabone n'ubwo nubwo turwanyu ejo n'ejo bundi muzahanishe muzagisha inama kuko niho muzagera ku byo mushaka kugera nangwa se ibitera imbere muri make mufatanye mushyire hamwe umugambi mushaka muzageraho murakoze cyane ikindi ntabwo nasoza ntari mwanya nyasenge nabagira indi mpanuro amuha ku buryo ejo n'ejo bundi nyasenge w'umuntu ari mu ba mbere baguhana uragisha inama bakayiguha uko iri kose kandi n'icyo yaguhannyemo kikaba ari cyo utasuye utakora kubera ko yakiguhannyemo rero twamuha umwanya nawe agashyira hake mu buryo bwo gufatanya murakoze Yours, yours, my friends, my friends.
ari z'umubyeyi z'ababyeyi bombi ndavuga kuri urugo rushyashya si ngombwa kwisubiramo ahubwo icyo mbifuriza ni ukumva ayo magambo bavuze ukayashyira mu bikorwa kandi tubikubiye mu ijambo rimwe ni urukundo ni mukundana muzizerana mukundana muzuzuzanya byose muzihanganirana kandi muzagisha inama mu gihe cyose mwumva yuko hari ibyabarenze icyo kintu mumenye hari nyogusenge cyangwa se nawe ni nyogusenge ubungubu ni umubyeyi ati inzu bazisaziye ni ukuvuga ngo si ukuvuga ngo ntibagize ibibazo ariko baba bafite ukuntu babikemura abantu bose babikemura ubwo muri make kintu tubifuriza n'imigisha iva ku Uwiteka ibi byose n'Uwiteka biduha n'ubuntu bwayo ariko igikomeye nacyo ni ugusenga baratuyiyamaza ngarutse rero urakoze cyane ngo turi busubire tukanabiganira hariya ariko ntitwabura kubabwira gushimira iki gikorwa kibaye kugira ngo byibuze murebe uko abana bameze none rero ubu nifuza yuko abo twakomeza kuko batwikuriye bati bave ejo cyangwa ejo bundi barebe ukuntu bahaye urugo noneho abantu turakomeza iri imbere murakoze cyane bateganije nk'abantu nani kategura nayo koko gukomeye ikaba ibahuje uyu munsi bakaba batweretse ibirori hari inzira ndende baciyemo n'abaza mu bukwe n'ubukwe bwatangiye bukaba tubona bushoje amahoro ni ukuri imana yanjye imana yacu twese tuyihere icyubahiro nukuri imana yo hejuru ndayishimye yarakoze ibitangaza iracyabikora rero bana bake ntihangane imana yabarinze ikaba ibahaye guhura ihuze ihuze n'imitima yanyu kuko abantu iyo bahuye ntabwo satani aba yishima ntabwo satani yishimira ibyiza nk'uko twiriwe twishimye rero musenge cyane kuko iyi ntambwe irakomeye ni urugendo kandi rutazasoza mu buzima bwawe mukiriho urugendo rutangiye mureke kongera kumenya ibyo mwari murimo birahindutse n'icyo bavuze nyine ngo hari igihindutse hari ibihindutse koko rero satani nibyo azarwanya mbere na mbere no mu bintu arwanya cya mbere ni urugo kuko urugo ngo ni ijuru ritoya rero mwihangane musenge imana icyo mbifurije ni ukuba umwana mwese akaba muri mwebwe akaba ari uhuza imitima yanyu kugira ngo satani ye kuzabona icyo yinjiriramo mu magambo cyangwa mu kimwe mu bikorwa n'umuti rwose rero urukingo ni ubwo ngubu bwo gusenga ibarinde rero abari aho mwese ndabashimye kandi tubifurije imigisha mu rugo rwanyu muzabyare mureke muzagire aho mubagurira ibisagutse mujye musagurira n'abagenzi banyu rero bakomeye cyane tubifurije imigisha y'uburyo bwose mutunge mutunganirwe nicyo ababyeyi bavuga nta kindi ibindi ni iby'imana imana yaguhaye umugisha nta gisigara buri kimwe cyose kiba kizingiyemo rero mwizere imana kandi musenge cyane icyo nicyo tubifurije rero mureke dutandukane mwese murakoze ariko dusenge imana niba hari umuntu wo gusenga ariko ngewe kugusaba kugurisha mpfukanye data mwiza uri mu ijuru dukunda tugutuye ibyatsi mu mitima yacu kubwo amahirwe duhaye yo kurama uyu munsi duhabwa icyubahiro dukikije bugufi imbere yawe
mutubabarire amafuti twaba twagucumuyeho nabi mu bikorwa n'imyitozo maze muri aka kanya twakire nkaba twagucumuyeho maze yacu yabuke mu bitaro cy'imana uwiteka mwana urakwinginze kugira ngo tugire umugisha uwusesekaze muri iri cumbi niba warigeze uwusesekaze mu mitima yacu twese ugabane ku bintu bwawe maze urushaho guhabwa icyubahiro urugo rw'abana bawe mwami batangiye nkwinginze ngo urububakire kuko ari wowe ukomeye wowe gitare rutanyeganyijwe kuko turi mu isi ndakwinginze data mwiza kugira ngo ujye kubarinda ibitero by'umwanzi mu izina rya yesu turabiheje rero mwami uwubakire kandi uzabahindisha n'uburyo bwose bazaryabe kandi baheke rero mwami turakwinginze kugira ngo n'aba bantu bateraniye aha ngaha ubagabanye ku migisha yawe utangire ubuntu abari muri iki cyumba ndetse n'abari hanze abakoze igikorwa cyiza baje mu bukwe bose mwami bakaba batashye bacyura amahoro twese mwami tugabanire hamwe ku migisha yawe wasezeraniye abagukunda kandi tuzabona amaherezo meza tuzabimukira mu bwami bwawe tugusabye bikeya mu byumba bikwiriye byatuma uhabwa icyubahiro tukazahabwa ubugingo ubugunyane n'abakwiringiye bose usabye imigisha gusigaye muri iyi nzu kandi uri umugabo ujyana na buri wese intambwe ya buri wese uyiyobore kugeza ubwo uzaza tugusabyira imana ibyo tutagejeje n'ibitekerezo ubuze bidukwiriye ubiduhere ubuntu n'abakwiringiye bose Marinda
iraha iraha utu kavi adahonda utu kavi adahonda yanduka adahonda yandera kwenye Rwanda aha we umimbere umu iyaje muri ni mwangu. Damasene mara aneza be namahoro namahoro masa nkuko musenge z'amagambo bivuze umuhango twari turimo hari mu nzu abasigaye ahangaha nabo ntegereza neza ko bakeneye kumenya uko twasanze ibintu dore ko na mbere yuko tuva ahangaha ibyo nari navuze nti uko tubisanga turashima cyangwa se tunenge cyangwa se duhane inama ku byo turi busanga rero muryango mugari uteraniye ahangaha Damascene yatugiye imbere ajya kutwereka aho yubakiye abana nyirasenge w'umukobwa yadutwikururira abana akabashyira ahagaragara yabikoze ubwo yabatwikururaga twese twari dufite amatsiko yuko cyangwa se nyuma yo kuba twikurura uko turi basanga ndagira ngo mbamenyeshe ko nasanze umukobwa wacu yarisize yarariye yaranyoye mbamaze impungenge burya uko yavuye iwacu yageze no mu baha bakomerezaho twari twaragejeje burya ntago ari abamwicije inzara cyangwa se inyota cyangwa se ngo akushuke Damascene nagushimiye no muri rusange umuryango w'abaha ejo neza twabasabye ko gusaba inama ari ingenzi ikindi kugira ngo umugabo n'umugore bubake bagomba kubakira ku cyizere kuko hari icyizere nta mazimwe yagaragaramo cyangwa se yakumvikana dore ko mu bisenya bya mbere n'amazimwe aza ku mwanya w'imbere twaberetse umurongo bagomba gucamo ari uwo guhanisha cyangwa se gusaba inama abakuru ikindi nyirasenge yafashe umwanya atanga impanuro mu buryo bwo kwigisha cyangwa se gusobanurira abo bana uko zubakwa abantu n'umurongo bashobora kuba bagenderaho bikamufasha cyangwa se bikabafasha ku buryo ejo n'ejo bundi bakwitwa urugo rukomeye bakabyara hungu na kobwa kuko nibyo byiza bihatse ugushakana abateraniye ahangaha rero nabasaba kunshimira Damascene ko aho twagejeje umukobwa wacu yakomerejeho burya atangiye inyuma ahubwo yagiye imbere rero Damascene ntugahweme gutanga inama guhana gucyaha dufatanije dushyigikire urugo rw'abana bacu murakoze cyane neza ari nta kindi navuga uretse kugushimira reka ntampaguruke bivugiye mpagaze n'uwo gushimira mu by'ukuri turi byimazeyo si ngombwa ko nsubira mu magambo y'urugendo tuvuyemo uko babwiye ni impamo ni uko nguko ubwo muri make ikindi nakongeraho
nuko batuzaniye imbuto zose bavuga ati aba uru rugo mu gihe bagishakisha mu gihe bakijya bakajya guhinga ariko igihe bitari byera bakaba bafite icyo bayifashisha nabyo twabibashimira. Ikindi rero ni uko twese hamwe icyo twifuriza uru rugo rushyashya imigisha tugaha Uwiteka n'amasengesho yacu. Hari n'ababa babanjirije hari ibyo nyirasenge yigize no kuvuga uburyo yavuze ijambo rikomeye yavuga ati dore natwe turanga turashaje ariko tuzisaziyemo bivuge ngo nta nduru ahubwo habaye ubwuzuzanye ariko byose igiruta byose ni urukundo. Nizimbye mu magambo rero aba nifuza yuko hari urugo rushyashya n'ubundi rwakira abashyitsi ahubwo numva abashyitsi buragendwa bumva noneho ubwo agasore na madamu batwereka uko bakira abashyitsi cyangwa se bakabakira batumbera noneho twishimye zimano by'ubwoko bwose byatugezeho. Rero ibyiza twasanze muri runo rugo ntago njye n'itsinda turi kumwe twabyihererana kuruta uko nava aha ngaha data arantegereje. Icyo ntegerejeho ni iki? Nibyo nasanze muri runo rugo ngomba kujya mu rugo nkamubwira uko nabisanze nkamuratira ibyo nabonye uko nishimye nawe agomba kwishima n'uko mutekerereje uko nasanze muri runo rugo bimeze. Rero muvandimwe icyo nagusabaga nagira ngusabe ejo n'ejo bundi nazagaruka tugakomereza ibiganiro twari tugejeje ariko ukampa umwanya nkajya gutanga raporo ku mubyeyi ku byiza nasanze muri runo rugo. Urakoze cyane ku by'ijambo ubwiye kandi ubusabe bwawe numva bunguramo gato kugira ngo gusubize cyane yuko umwira turagiye kandi aribwo twari dufite igitaramo
angaha hari babyara bawe ari nabanyu gusenge bari bakeneye kugira ngo barebe ibirori byawe barebe ukuntu ususuruka cyangwa se nawe bagususurutse ariko nk'uko wabivuze ati ni intumwa hari abantumye hari ababyeyi basigaye mu rugo ni ngombwa yuko tubabwira ibyiza twabayemo